Arabishurira we na mushiki wa mushiki wa hajyana gute afite imyaka 3 wiga mu kanga yowe mu gatatu mushiki wawe wa mbere mana ndumva narira ndumva kise mushi twagiye mu marushanwa yego mama nawe yagiye kwa muganga ninjoro arabyara arangiye kubyara mu gitondo aramusezera araza noneho nanjye nza musanga mu rugo kuko yari ya mu baturanye wa mubwengo bamuhe make yaraza kuyabishyura aya mafaranga kwishyura ibitaro yego kongiye kubaha ikazi cyane abakunzi ba Shiro TV aho muri hirya no hino ngiye muri kumwe kuri micro nkuko bisanzwe ni Jackie Flower nongiye kubasuhuza cyane amahoro y'Imana akomeza abane namwe Shiro TV turabakunda nkuko dora tubabwira nkuko dutangiye tubashimira kenshi ndagushimira ko subscribe naho utarayikora nkubitsa ko akora subscribe naho handitse n'akantu k'umutuku ukibuka n'akazogera kugira notification yose ikigano cyose kigiye kuri Shiro TV kibashe kukugeraho udacitswe na rimwe uyu munsi hano ni rero mfite umutumirwa umwana muto w'umuhanga ufite umwuka w'Imana reka mvuge gutyo ufite impano iri muri we kandi utangaje reka rero mwakire kuri Shiro TV atangire atwibwira tuguhaye ikaze igira microphone yawe ubwira abantu bakurikiye Shiro TV uyu mwanya mbere na mbere ndabanza gushima Imana nitwa Mazitekero ntakabanuye mu murenge wa Gatenga n'akagari ka Gatenga papa wanjye yitwa Sechumi Jean Claude na mama wanjye akitwa Uwimana Konsole Mazitekero umeze neza yego abantu benshi mwirwa Mazitekero muri Star for Jesus na nyuma yaho gato uyu munsi rero wa none Shiro TV yongeye kwifuza kuganira nawe iramutumira wabyakiriye ute ubundi kongera kuba turi ahantu se ubwambere uhageze twicaye narimba kumbuye cyane ntango twaherukanaga urumva umeze gute uyu mwanya mbese gira no dukurikira urumva muri wowe umeze gute ako bashapa ndumva nishimye urishimye cyane iyo wishimye se ubigaragaza gute ndumva nishimye cyane no kurera abana hajya te kifite imyaka ingahe imyaka 9. Eh afite imyaka 9 abantu bamuheruka n'ubundi aracyafite imyaka 9. Tekiro rero yabaye umwe mu bana babegukanye ibihembo bya Star for Jesus season 2 yabaye mu 2020 aho yegukanye ibihembo bibiri igihembo cyo gucuranga ingoma no kuririmba harya kuririmba waje ku mwanya wa gatatu. Waje wa gatatu. Mu gucuranga wari wa mbere. Ya shusho ya biriya bihe uracyakurimo? Eh. Uracyabyibuka cyangwa byese birangirira ahandi? Cyabyibuka. Urumva byabimeze gute? Wari ufite ubwoba cyagiye arya cyangwa ari ya miniyaga umva ari sawa? Wari ufite ubwoba cyangwa ari ya miniyaga? Nari ufite ubwoba ariko nyuma nyine naje gutinyuka. Umva ko ubishoboye. Eh. N'utu tuntu, ese utu tuntu ndi dukora iki? Dana rudukoni. Tubiri, tuno tuntu dukora iki? Nutko ncurangisha ingoma. Eh harya nta muhinzi ugenda ku murima ntasuka. Dari suka yateke. Twitwa gute tuno duti ngene? Baguette. Baguette. Ah okay akananye ndakamenye. Tekiro rero reka dutangira ikiganiro cyacu twiragiza Imana nkuko bisanzwe uradusengera. Sibyo dusengera abantu badukurikiye. Nta kibazo. Mana yacu turi imbere yawe. Tugushimiye ko watumye duhura na Jackie cyangwa mana tubabarire ibyo twakoze byose mana uri imana nziza kandi izina ryawe rihoreho izina rya Yesu amen amen teki wongera ijwi rero sibyo yego bya bize kudufasha abantu dukurikije ngirumva navuze cyane ntasakuje nase wavuze cyane nta kibazo ndavuga okay rero teki rero nkuko twavuze ko wegukanye ibihembo bibiri
muri Star for Jesus. Yego. Mu kuririmba no mu gucuranga. Uyu mwanya rero reka tubanze duhere kuri iki kintu tugiye muri season yindi tugiye mu kindi kicyo cya gatatu. Yego. Niki wabwira abana bitegura kujya muri aya marushanwa n'abakiri kubitekerezaho? Icyo nababwira nuko batinyuka bagakora umurimo bagatsinda. Na nyine bakarepeta cyane. Yego. Kuko nyine tugiye mu kindi kicyuro. Wabonye mbese hari wabonye ikintu gikora ri repetition? Yego, kuko utayikoze. Yego. Ntango nyine wapfa kubimenyeraho. Uhituvamo ku mwanya wa mbere muri ba bana magana ngahe? Ariko batangiye ba repetition umunsi none bataranamenya ko bazakomeza batangiye ba repetition. Nubishaka azajye ku rusengero yandikisha. Ese ntabwo wowe wafasha ngo bakoreshe repetition? Nta kibazo, ababishaka bazaza. Okay, teki rero twakurikiye abakunzi bacu badukurikiye, ndibaza babonye ibihe byiza wagiriye muri Shiro Prayer Mountain, aho wacurangiye worship team yaho yo muri Shiro. Ubundi icyo kintu cyonyine kumva bakwakire nk'umuhanzi, umustar. Umuntu ukomeye uratambuka imbere, urabona ko ari ibintu byabaye byiza cyane, uratambuka imbere barakwakira kuri stage, urakomeza uragenda kugera ku byuma aho ugiye gucuranga, kirya giye bakwakiraga wumvaga ubundi umeze ute? Oya duhere kwanze, ukiva mu rugo wumvaga babwiye ngo uzacuranga muri Shiro Prayer Mountain ucurangire worship team? Ntago wari uyizi? Wari uyizi? Oya. Hari n'umwe wari uzimo? Wapi wacurangiye abantu taruzi ntaruzi ndimbo wakoze? Ese ni ubisho ufite ubwoba mbere ya byose, mbere yo kubanza kuza? Navuye mu rugo mfite ubwoba, mama ari kubimbwira, ariko ngeze imbere ndavuga ngo kaninyuke ndenda. Nyine ngeze ku ngoma ndanishima. Wow, ugeze ku ngoma rero ukora ibitangaza. Wakoreye ibitangaza abantu twaburuditse turabyina. Yego. Eh? Umva gumi ako se tubwire. Nge ndumva nshaka ko tubwira. Umvaga bimeze gute muri wowe? Kejo ngiye urumbajije. Nita ngo ikuntu umvaga meze ariko wino no tubwi wari uri ku ngoma. Uri gucurangira abaririmbyi mirongo ingahe, urusengero rwuzuye abantu benshi, abapapa, abamama, abasore, inkumi, abana, mbese wabonaga wowe bimeze bite? Umvaga muri wowe bimeze gute? Nishimye nyine. Nanagira ngira ibyishimo byinshi cyane. Tekere rwose magambo yabari make. Wishimye nyine gute teki? Nyine nageze imbere mfite ubwoba. Cyagiye baguhamagaraga umukameramana kuva nande yaricaye arakuzana, arakuriza, aragutwara. Tinyuka. Maze gutinyuka numva ko nanjye nshoboye. Yes. Nanjye numva ko nifitiye icyizere. Ntiwahise ugira ubwoba uvuga ati uriya musore waririmba uriya mupapa ashobora gutera indirimbo ikanaya kwicuranga? Ntabwo ikintu ugeze ugitekereza cyangwa umva ko indirimbo zose waririmbe uri bushobore kwicuranga? Nagitekereje ariko zose nasanze nziza. Uzizi? Wow. Mbese uriya miniya ku ngoma uyu mwanya banagutumiye mu rugero muri konseri, n'uyu muhanzi aryo ukunda? Jenny kundera Irene Gahongayire na Mbonyi. Eh, bagutse muri konseri ya Irene Gahongayire wahubwiye ati tekero byaya ku ngoma Irene Gahongayire aririmbe. Ese teki urumva ufite baguette zawe ebyiri bakagukubita ku ngoma hari ushaka gucurangira Irene Gahongayire indirimbo yose kandi irangira? Yego, nabikora. Wabikora? Yego. Irene Gahongayire tuzamubwira gutumire mukorane nko muri konseri. Nta kibazo. Iyo message ubwiraza gutambuka igere ku umukunzi wawe. Yego. Rero turugana ku musozo nkuko twababwiye uyu mwana yagaragaye muri Star for Jesus muri season 2. Tekero, hari ubuhamya bwo tushobora kuba waha abantu badukurikiye kuri muri kiriya gihe cya Star for Jesus muri ariya marushanwa wagaragayemo ukegukana ibihembo bigiye bitandukanye, amafaranga jibu yaraguhembye, wabonye igikombe, wabonye imyenda, wabonye amakayi, ibintu byinshi. Nari nibyo nge ntaba nibuka wabonye ku ruhande. Ese kiriya gihe Tekero, hari ikintu mu bintu waba barakuye mu Star for Jesus mu bihembo wagiye uhabwa, hari byaba byarigize bigufasha ku bwawe cyangwa mu rugo iwanyu kwa mama? Ese nyuma yaho hari ubundi bufasha barigize ubona ku bantu bagiye bakubona uca muri ariya marushanwa? Maze usubize icya mbere, wenda uracyakibuka? Mbere
twagiye mu marushanwa yego mama nawe yagiye kwa muganga mm. ninjoro arabyara arangiye kubyara mu gitondo aramusezera araza noneho nanjye nzamusanga mu rugo kuko yari ya mu baturanye bamubwiye ngo bamuhe make yaraza kuyabishyura aya mafaranga kwishyura ibitaro yego noneho barangije abona ndaje bahita bishyura nyine yo mama yagiye kwa wagiye mu marushanwa cyagiye cya finale igiye cya finale mama yaratwite agiye kwa muganga ninjoro arabyara agize kwa muganga mwijoro arabyara wakoze ayo marushanwa cyangwa avuye mu marushanwa wowe mama yabyaye bucya uza mu marushanwa mama amaze kubyara bamwaka amafaranga kwa muganga aguza mu baturanye bamwishurira ibitaro none kubera bari badenye amafaranga nitanyamo hajye baguhaye amafaranga ngahite kiye 70 no umuntu menya twa amafaranga menshi mu bana bose ibihumbi 70 uragenda uha mama yishura aba bantu bamugujije yo imana mwijuru n'ukuri reka tuyicyubahira siko icyubahiro n'ukuri cyo ni cyayo kuko urumva ko ari mpamvu banabwiye abandi bana nabo bagiye umwete umwete bagire pressure nyinshi yego noneho tuve kuri icyo ngicyo nicyo nyine wenda wakoze mu rugo icyo nicyo cyari gikomeye noneho nibindi yarabikoze arabikemuye hanyoye igikoma wagira ngo arayizaza mu ntege cy'icyo gikoma cyagipfu noneho twagiye noneho teki umaje guca hariya kuri Safo Jesus ubaye umustari wa mwana w'umustari ucurango naririmba ese nyuma yaho nta bandi bantu bahamagara urugero abagufasha mu bintu bigiye bitandukanye ajya warigaga kiriya gihe oya nawe n'abapolisi kubera bari babuze amafaranga y'ishuri iyo wari warahagaritse ishuri kubera babuze minervage noneho umuntu wo kuharahiga ku rusengero kubera twari twagiye no mu marushanwa nyine anyemera ko azajya anyishyurira ishuri njye mushiki wanjye arabishyurira we na mushiki wa mushiki we hajyana na gute afite imyaka itatu wiga mu wakanga yowe mu wa gatatu mushiki wawe wa mbere ndumva narira ndumva ngize mushya okay ni ukuri ni ibyo gushimira imana kuko iyo utabasha kuba wagera Mr. for Jesus ntabwo kuba wabonye amahirwe yose mama ari kuba yabyaye okay ari kubyara ko ari umugambi w'imana ariko ntabwo ari kubasha kubona ubwishu okay bari kumuguriza abaturanye ariko ntabwo ari kubona abishyura n'uyu munsi none byishura ko byatari gukunda sibyo yego wari wicaye wananiwe kwiga nta wari kukubona mu muhanda cyangwa muri quartier ngo abone ko tekiro atakiga kubera minervage ariko uwiteka yaragutambukije agira icyo akora n'abandi babona aho bahera bavuga ati umwana tumufashe iki n'iki yego ndumva twasoza ikiganiro ndumva twasoza ikiganiro dushima ndashimira mwe mwese mwagize icyo mukora ku buzima bw'umwana turashimira cyane umuntu ukwishurira ishuri umunsi wa none imana yo mu ijuru umuhumugisha nako tumuvuze mu mazina ariko turamuzi kandi nawe aho hari ari yizima na mwijuru umuhumugisha dushimiye Shiro TV n'abayobozi bayo bateguye iki gikorwa cya Star for Jesus kuko hari ibyo byinshi igenda ifasha kubana bari hanze hanga ndabashimiye cyane ngaho nawe reka tuguma umwanya usoze ushimira abantu bita tunasoza mwese muri kunkurikira ndabashimira n'uri kuri kamera na Jack mwese ndabashimira Mane wa umugisha dusorize mama n'abandi bana kandi turagukunda okay rika rero dusoze tubashimira abakunzi bacu aho muri hirya no hino ndabakunda mpora mbabwira buri munsi ngo I love you ndabakunda cyane imana mu ijuru ntigahweme kubagirira neza kandi umuhate wanyu si ubusa kuwiteka mukomeze mudushigikire mukomeze musakaze ibi biganiro dukora hirya no hino mwibutsa ko wakora like, share ndetse na comment aho hasi ndakwinyizagira ikintu wandikamo ugire message ubwire umwana nawe ndazwi ikiganiro azagikurikira kandi nawe icyo wakwifuza kuba wamufasha yaba ari mu rugo iwawo yaba ari ku buzima bwe busanzwe n'abavandimwe biwe ni karibu watubwiye hari nimero ya telefone yacu ushobora kunyuraho tukaba twabasha kuguhuza nawe cyangwa nanjye ubwanjye ukandeba nkagira nanjye icyo na gufasha kugira ngo umugereho imana mu ijuru ribaho umugisha kandi ikomeze ibarinde reka nkwibutse ko wakora subscribe kandi reka dusoze dushima imana nk'uko twatangiye sibyo witeka twongeye kuguha icyubahiro turagushimye tugushimye ubwo ya masaha
umunsi nk'uyu waturemyemo ngo tubonezererwemo tugushimiye data kubw'imirimo wakoze dufite ibihamya byemeza kuri Imana hari byinshi wakoze ku buzima bwanjye hari byinshi wakoze ku buzima bwa Tekiero n'umuryango we no kuri Uwiteka tuguha icyubahiro kuri Imana igira neza kandi ni wowe ubuzi igihe n'isaha nubwo amasezerano yatinda ariko arasohora uyu mwana data wari umubizi ko wamushyizemo impano ariko aragenda arafukiranwa henshi imyaka myinshi ariko iki nicyo gihe cye kinicyo gihe cyo gutera imbere kinicyo gihe cy'ubutsinzi kinicyo gihe cye cyo kuba yagera kure akaba ari umuntu ukomeye komeza umurindire mu buntu bwawe umurindire umuryango kandi ukomeza umube hafi umuhe ubwenge ndetse n'ubushishozi muri byose akora gukunda kandi agukorera urakoze twongeye kugushima komeza ubane natwe muri byose dusengera no hadukurikiye abakunzi bacu ubaho umugisha amanywa nijoro mu izina rya Yesu Kristo amen.